Reka mbahe ikaze kandi mbashimire ko mwahisemo gukomeza kubana natwe kuri uyu murongo wacu wa Kabura Farms. Ni umurongo tunyuzaho ibiganiro bitandukanye, inyigisho zitandukanye zijyanye n'ubworozi by'umwihariko bw'ingurube. Ni ikiganiro tugenda tunyuzaho buri cyumweru nibura kugira ngo turusheho kungurana ibitekerezo no gukuza umwuga wacu mu bijyanye n'ubworozi bw'aya matungo y'umwihariko. Reka rero mbashimire mwebwe turi kumwe muri mu Rwanda ndetse no hirya no hino, hanyuma kandi namwe mudukurikiye muri ku migabane itandukanye y'isi n'Amerika mbasuhuze. Ndagira ngo rero mbanze mbabwire tubanze kandi kuri kano kantu ko hasi kanda subscribe kandi no kuri iyi nzogera nanone, hanyuma noneho dukomeze umujyo umwe w'ikiganiro. Ubushize mu biganiro byacu bitambutse twavuze ku bijyanye n'ubworozi butandukanye, hanyuma noneho tuvuga uburyo ingurube igituma ingurube igaruka mu murindo, tuvuga uburyo igenda ndetse n'impamvu ishobora gutuma itinda kurinda. Ariko uyu munsi ndagira ngo noneho by'umwihariko mbabwire cyangwa se tuganire ku bijyanye n'ibihe bitandukanye, intambwe zitandukanye cyangwa se ibyiciro bitandukanye ingurube y'inyaga zinyuramo kugeza ibyaye. Wari ubizi se cyangwa wabijyaga ubikeka? Niba wari ubizi reka twiyibutse, niba utari ubizi tega amatwi hanyuma tujyane muri iki kiganiro. Ikaze. Mu gutangira rero ndagira ngo mbabwire ko hari ibyiciro bibiri by'ingenzi bitandukanye biranga guhaka kw'ingurube. Ibyo byiciro birimo igihe cyo kwima, birumvikana, ariko icyiciro cya mbere nyirizina ni icyiciro cyo kwirema kw'insoro cyangwa se embryo. Hanyuma icyiciro cya kabiri ni icyo gukura kwa za embryo noneho zikavamo utugurube kugeza ibyaye. Icyo nicyo cyiciro cya kabiri. Icya nyuma ni icyo kubyara. Ndagira ngo rero duhere ku cyiciro cya mbere. Icyiciro cya mbere kijyanye no kwirema k'urusoro cyangwa se embryo gitangirana n'umunsi wa 0. Umunsi wa 0 ni umunsi w'uburumbuke cyangwa se umunsi w'umurindo. Muri iki gihe rero niho dushyira ingurube zacu ku mfizi zikima. Umunsi wa mbere rero tukunze kubara twavanye ingurube ku mfizi nyuma y'iminsi 3, amagi abaramanuka akava mu mirerantanga agahura n'intanga, hanyuma noneho intanga z'imfizi hanyuma bikihuza bikarema icyo bita insoro. Ku munsi wa kabiri za nsoro ziramanuka zikajya muri terisi y'ingurube cyangwa se nyababyeyi y'ingurube niba ari ko umuntu yayita. Hanyuma noneho ku munsi wa gatatu ya mirerantanga cyangwa se ovaire itangira kuvubura imisemburo ya progesterone. Wowe udukurikiye, progesterone ushobora kwibaza uti mbese no ku nyamaswa habaho progesterone? Nibyo, ku bantu nk'uko habaho progesterone ku gitsina gore no ku nyagazi, ku matungo, ku nyamaswa naho habaho progesterone. Iyi progesterone rero akamaro kayo nako gutegurira iterisi kwitegura kwakira guhaka kw'ingurube. Murabyumva? Nako akamaro k'uyu musemburo nako gufasha iterisi kwitegura kwakira igikorwa cyo guhaka kuva ku munsi wa 3 kugeza ku munsi wa nyuma w'114 ni cyangwa se indi minsi irengaho mikeya. Niko kamaro rero ka progesterone. Ku munsi wa 9 rwa rusoro ruba rwamaze kwihuza nyine birumvikana ruramanuka rukajya hasi muri nyababyeyi rukajya hagati, hanyuma noneho rukigabanyamo uduce twinshi dutandukanye. Twa duce twinshi dutandukanye nitwo tuvamo utugurube dutoya twinshi. Hanyuma ngira ngo murabizi impamvu ingurube ibyara, ushobora gusanga yabyaye utugurube nka 5, 6, 10, 18, ni ukubera ko rwa rusoro rwaragiye rwigabanyamo utundi duserire dutoya, utundi dusoro dutoya. Hanyuma noneho ku cyiciro kizakurikira kivuye ku munsi wa 12 kugeza ku munsi wa 14 niho za nsoro zitandukanye noneho zitangira gufata mu mpande za nyababyeyi kugira ngo zibone aho zagukira zitangire zikure. Muri iki cyiciro rero niho hakunze kubaho kuyenga kw'ibyana.
Biterwa rero n'impamvu zitandukanye. Ingurube ishobora kuba ifite stress, ishobora kuba yaragize infection mu gihe cyo kuyibangurira, ishobora kuba yararwanye n'izindi bigatera guhungabana kwa za nsoro ziri mu nda zigatangira zikayenga. Ibi ngibi akenshi bikunze kuba mu minsi kuva kuri wa munsi wa gatatu ikiva ku mfizi kugeza ku munsi wa 30 wo guhaka kwayo. Hanyuma rero iyo uvuye ku munsi wa 14 winjira ku munsi wa 15 kuzageza ku munsi wa 35. Kuva ku munsi wa 35 ingurube y'inyagazi yinjira mu cyiciro cya kabiri cyo guhaka kwayo, ariho noneho za nsoro ziba zarangije gufata ku mpande za uterus zitangira noneho gukura, zigatangira gukura zikavamo utugurube. Iki nicyo cyiciro rero twakwita fetus mu ndimi z'amahanga. Muri iki cyiciro rero kuva ku munsi wa 35 amagufwa atangira gukura, inyama zigatangira kwirema, noneho utugurube tugatangira gukura. Ariko muri iki cyiciro no hakunze kubaho nanone sinzi niba umuntu yabyita kuyenga, ahubwo no gupfa kwa za fetus zatangiye gukura nibura rimwe hagati ya 1 na 2% birapfa. Igihe cyo kubyara kw'ingurube rero bivuka bipfuye, ariko iyo ubyitegereje neza ubona ko byapfuye kera ku buryo utavuga ko bipfuye bivuka. Hanyuma noneho ku munsi wa 70, ku munsi wa 70 ubwo twavuye ku munsi wa 35, 36, 69, ku munsi wa 70 murumva haba habura iminsi nka 40 kugira ngo ingurube ibyare. Ku munsi wa 70 ingobyi iba yaramaze kwirema, ni ukuvuga ngo twatugurube tuba twaramaze kuba dukuru bigaragara, noneho ingobyi yatwo yararangije kwirema. Ku munsi w'111 kugeza ku munsi w'113 niho ya mirerantanga ovaire nababwiye ko iyi ngurube hejuru y'iminsi 3 kuzamura itangira kuvubura imisemburo ya progesterone ifasha nyababyeyi, ifasha uterus kwakira igikorwa cyo guhaka, ihagarika gukora ya misemburo. Iyo rero imiyoborantanga ihagaritse gukora ya misemburo, ahangaha niho hari indi misemburo ituma habaho kwiyongera kw'amagurube. Noneho nyababyeyi ya misemburo yakiraga ya progesterone igahagarara ku munsi w'113. Ku munsi w'114 iyo urimo kubyitegereza nk'umworozi ubona ko ingurube yerekana ibimenyetso byo kubishobora kuba igiye kubyara. Ni ukuvuga rero ku munsi w'114 kuva hagati y'umunsi w'114 kugeza ku munsi w'118 ni igihe cyo kubyara. Umworozi aba agomba kwitegura ko muri ino minsi ingurube ye bigomba kubyara. Ibyo rero bigatuma yitegura bihagije. Igihe rero cyo kubyara kiba kigeze, ariko muri iki gihe hagati nibura ya 6 na 7% by'utugurube tuba noneho ingurube yarabashije guhaka tukagera muri iki cyiciro, dushobora kuvuka dupfuye bitewe n'impamvu zitandukanye. Ibi rero bikunze kubaho ku ngurube akenshi yahakaga byinshi ugasanga ni ntoya, ariko noneho ibyihaka ni byinshi bikabura ubuhumekero, bimwe bigapfa. Ibi bikunze kandi nanone kuba ku ngurube yahakaga y'inyagazi igeze mu gihe cy'ubukure, ubona ko ikuze itabyaye bwa mbere, nyine akenshi nayo ikunze guhura n'irisanganya. Wowe mworozi rero ibi nibikubaho ntuzashidikanye. Izi ni intambwe zitandukanye nari maze kubabwira. Ndagira ngo rero mu kanya gatoya mbereke ifoto igaragaza ibi ngibi maze kubabwira, tugende tureba utumenyetso dutandukanye tubigaragaza. Hanyuma noneho wowe aho uri, aho uherereye, niba uri umworozi cyangwa se uteganya kuzorora mu minsi ya vuba, uzabone uzagira igitekerezo, ubashe kubaruka avuga ati kuri uyu munsi byari byose yinjiye muri iki cyiciro, reka nkore gutya na gutya. Naho mu kanya gatoya. Nari maze kubabwira rero ko ngiye kubereka ifoto igaragaza intambwe zitandukanye cyangwa se ibyiciro bitandukanye byerekana guhaka kw'ingurube, nk'uko nari maze kubisobanura mu magambo. Ariko nuko nguko bimeze, wowe udukurikiye ndagira ngo uterere akajisho kuri iyi foto. Urimo urayibona neza, murabonaho utu turongo tw'umutuku, mukabonamo uturongo tw'icyatsi, hanyuma ibindi biri mu ndimi z'amahanga. Ndagerageza kugenda mbivuga mu Kinyarwanda kugira ngo wowe aho uri ubashe kubisobanukirwa. Reka duhere hano kuri uno murongo.
nimureba hano ino kirisere iri ni ku munsi w'114 kuva ku munsi w'114 kugeza ku munsi w'115, ni ukuvuga ingurube iba yanyuze muri bya byiciro byose bitandukanye nababwiye. Kuva ku munsi wa 14 kugeza ku munsi wa 28 ingurube iba yonsa, ni ukuvuga muri ahangaha ni following, igihe cyo kubyara. Kuva hano noneho kugera hano ku munsi w'128 imaze kubyara ni igihe cyo konsa. Hanyuma wagera kuri aka karongo umworozi ashobora guhitamo gucutsa ku minsi 28. Aborozi bacukiriza igihe gitandukanye, hari abacutsa ku minsi 21, akabona abacutsa mu kwezi. Ibyo byose biterwa n'igenamigambi ry'umworozi, ariko muri rusange niba ucukirije ku munsi wa 28 ugomba gutegereza hagati y'iminsi 3 n'iminsi 8. Ni ukuvuga ngo ni igihe kiri hagati yo gucutsa ndetse no kurinda kw'ingurube. Nyuma y'iminsi 8 iyo ingurube yagize ibihe byiza ikagaburirwa neza ikitabwaho irarinda. Ariyo mpamvu hano muri aka karongo mubona handitse breeding, ni ukuvuga ni igihe cy'ibangurira. Umurindo uraza, hanyuma noneho ukayishyira ku mfizi. Wamara kuyishyira ku mfizi, intanga zayo zikinjira muri terisi, zikajya gusanganira ryagi riba ryamanutse hagati y'iminsi 2 n'3. Ingurube igafata, hanyuma noneho insoro zigahura, zamara guhura zikimukira muri nyababyeyi kwa kundi nababwiye. Ibi ngibi bikaba hagati y'iminsi 7 n'10. Ubwo tugeze kuri iki cyiciro murimo murabibona. Hanyuma noneho kuva hano ubwo ngubwo zamaze kwihuza, hatangira igikorwa noneho cyo gukura. Hagati kuva kuri aka karongo kugera ahangaha, ni ukuvuga hagati y'umunsi wa 11 kugeza ku munsi wa 12, umunsi wa 13 n'uwa 20, za nsoro ziba zatangiye gukura zitandukanyije, zitangira gukura. Ahangaha rero niho zitangira kumanuka. Hagati y'umunsi wa 13 na 20 niho za nsoro zitangira kugenda zifata hirya ku ngobyi muri nyababyeyi. Hanyuma noneho ku munsi wa 35 nk'uko murimo kubibona, murabibona hano fetus cyangwa se twatugurube dutangira kugira gute, dutangira gukura, amagufwa agatangira kwirema, inyama zigatangira kwirema. Ahangaha rero niho icyiciro cyo guhaka nyirizina kwa kundi tuvuga ngo ingurube yafashe niho gitangirira ku munsi wa 35. Niba mwibuka neza igihe twavugaga ku mpamvu ishobora gutuma ingurube igaruka mu murindo, nababwiye ko nyuma y'iminsi 21 irarinda cyangwa se iminsi 30. Nuko banga iregeje iminsi 30 yinjira mu gihe cyo kuba ihaka yarafashe nyine. Ubwo bikazamuka, iyo bigeze ku munsi wa 45 amagufwa aratangira gukomera, yatangiye kwiremaga gukomera. Turi mu gihe cyo guhaka kwa yangurube. Hanyuma noneho ku munsi wa 80 za ngurube twatugurube tuba twatangiye gukora rwose, bigaragara ko twarangije kwirema mu ngingo zatwo zose. Tutegereje gukomera ku munsi w'114 n'115 kugira ngo zivuke. Wowe rero warudukurikiye ni ibi byiciro bitandukanye, ni ukuvuga ngo kugera hano ku minsi w'114 no ku munsi w'115 niho tuba dutegura yuko ingurube zacu zigiye kubyara iyo wayikurikiranye neza. Hanyuma rero icyo ugirwa inama nk'umworozi mu gihe wabashije gukurikirana ibi ngibi byiciro bitandukanye, icyo nakubwira nuko uba ugomba kwitegura. Iyo bigeze ku munsi wa 80 90 uba ugomba kubaka umwanya wizabyariramo, hanyuma kubaka na berso aho uzakira twatugurube tuvutse. Ndagira ngo rero mbashimire mbabwira yuko dukomeza kubashakira ibitwungura ubumenyi kandi namwe mukiyungura ubumenyi, kuko natwe turi aborozi. Hanyuma noneho tugakuza umwuga wacu w'ubworozi bw'intamati. Aho muherereye rero reka mbasuhuze kandi nanabashimira. Mukore subscribe ndetse ubumenyi ndetse n'ibi bitekerezo ntimubyihererane, mujye mubisangiza n'abandi. Bakore subscribe barebe bavoma ubumenyi kugira ngo dukomeze ibijyanye n'ubworozi bwacu. Ndagira ngo rero ubutaha nzabereke ibice bitandukanye, ndagira ngo nzabereke ibice bitandukanye. Turi mu bworozi nibyo narindi mbabwira mu kanya, ariko ubutaha ndagira ngo tuzagaruke noneho ku bice bitandukanye bijyanye no kurinda. Ahangaha tumaze kubona ibyiciro ingurube inyuramo kugeza ibyaye, ariko noneho mu minsi 35 niho tuzibanda noneho
ingurube inyura mu bihe byiciro kugira ngo igere ku murindo kuva ku munsi wa 0 kugera ku munsi wa 35 tumaze kwemeza burundu ko ingurube yafashe ingurube inyura mu bihe bice bigenda gute. Tuzifashisha ibisobanuro byatanzwe n'abashakashatsi, hanyuma noneho ubwo wowe uzaba udukurikiye uzabasha kwiga byinshi, n'abandi uzabatumire bazaze barebe. Ni Kabura Farms, n'ubworozi bw'ingurube. Murakoze cyane, naho ubutaha.